yewe ndi umukora bushake wa Croix-Rouge y'u Rwanda ngezani Nyamirambo mura n'umujeni mbona yambaye ingofero ya Tour du Rwanda. Niba atari ibanga mwaba mwitwa bande? Nitwa Jackie. Jackie. Nkaba ni Nyamirambo. Ukaba uri Nyamirambo. Uyu munsi ndabona mwanezerewe. Ni iki cyakunejeje nka Tour du Rwanda y'uyu munsi? Cyanejeje nuko twatsinze irushanwa ry'uyu munsi. Ndayisenga Valens waba watsinze irushanwa ry'uyu munsi. Ese ubona nko ku Banyarwanda ni iki twamushimira? Ni iyihe mpano dushobora kumuha kubera iriya ntsinzi yaba yaduhaye kandi ari ishema ry'igihugu? Ukuntu yabyitwayemo neza ngomba kumuhemba nyine mukurikije ukuntu yitwaye nyine mu irushanwa ry'uyu munsi. Abandi baje nibumva bashobora kuba bafite impano yo kunyonga amagare, ni iki wabakangura kugira ngo nabo, kuko Ndayisenga aragenda akura, ni iki ushobora kubakangura kugira ngo nabo bazajye aho Ndayisenga yaba ari kugira ngo babashe gutwara Tour du Rwanda mu myaka itaha? Ni ukubashishikariza gukurikira gukora siporo cyane, urumva. Murakoze cyane. Uyu ni umujeni bita Jackie, akaba ari umwana w'umujeni w'i Nyamirambo, dore ko Nyamirambo haba abasitari benshi ndetse n'abahanzi, urumva. Ariko nanone hari akabazo nakubwira, bavuga ko i Nyamirambo haba ibiyobyabwenge. Ni iki nk'urubyiruko ushobora kurwanya nk'ibyo biyobyabwenge byaba birangwa nk'i Nyamirambo? Nyamirambo nyine ni mu basitari, ibiyobyabwenge ni ukubica nk'abantu nyine, tukayoboza abantu. Aha. Nk'ubwoko bw'ibiyobyabwenge waba uzi bibarizwa nk'i Nyamirambo, harimo nk'urumogi, harimo mugo n'ibindi? Nk'ibyo bintu tubibonye, ni iki twakangurira? Ese twaha amakuru ye kugira ngo abantu tubarwa kubigeza kubishinzwe na polisi, urumva, ikadufasha nyine igaca ibiyobyabwenge nyine, ibiyobyabwenge mu Rwanda, cyane cyane mu biryo. Sawa, murakoze cyane. Nawe murakoze.